dukorera iriho Imana iratugirira neza mu buryo bwose nk'itorero, iratwigisha, iradufungura amaso mu buryo bw'umurimo w'Imana. Ikindi iriho iradufungurira imiryango y'ivugabutumwa. Rwose nareka rwose gushima umukozi w'Imana Serge watekereje ko yakora akarikodingi mu buryo rwose bwihuse, sinzi uburyo yabigenje, yakora akavideo, ariko bituma ubutumwa bwiza bubasha kugera ku bandi bantu. Muzi ko tutabigiraga kubera yuko ikimana yampaye ni kugira ngo mbashe kuvuga ubutumwa, ariko sinavuga ubutumwa ngo njye no mu bya technology na social media, ntabwo byose nabishobora, cyangwa se mbe mbifitiye n'ubumenyi n'ubuhanga. Buri muntu agira ikintu Imana yamuhaye. Ubwo rero ndashima ko impano zacu iyo tuzishyize hamwe tubasha gukorera Imana neza, kubera ko umugambi w'Imana usohorera mu bantu benshi, ntabwo usohorera mu muntu umwe gusa. Ni abantu bashyira hamwe tugateaming up together. Buriya hari amavuta aza nkumva ijambo ry'Imana riramanutse kubera ko ndi kukubona. Rwose bigoye iyo ntakubona. Ari nayo mpamvu Imana yashyizeho ubu buryo. Umukozi w'Imana Jean Marie muribuka ko yadushakiye ubu buryo bwa free conference call. Twari tumaze igihe dusengera ku buryo bwa telefone mu gihe cya corona, nabwo twarafashwaga, ariko hari ikindi kiyongereyeho. Ubu rero turi muri negotiation n'abantu bahariya kuri Eglise kugira ngo n'ubundi gihe kigere dusubire muri Eglise. Ariko iri gabanuka gatoya rya corona ryabaye, bo baragiye mu kiruhuko kare, bari basanzwe n'ubundi baba badahari muri summer. Ubwo rero ntabwo bashakaga ko tujya muri building yabo, nabo ubwabo badahari na gatoya muri iki gihe cya summer. Ariko baragaruka muri uku kwezi kwa munani, hanyuma tubonane nabo ku buryo twizeye ko byibura mu kwa 9 mu byumweru bya mbere, niba batatwemereye mu byumweru bihera by'ukwa munani, twibaza ko mu kwa 9 tubasha gusubira mu rusengero. Ariko ngo tuzashaka uburyo n'ubundi mu buryo bwa ya materaniro yacu ya buri munsi, cyangwa se muri gahunda tuziha, tuzakomeza n'ubundi no guteranira kuri uyu murongo kugira ngo tubashe kubana, gukomeza ivugabutumwa, gukomeza kwagura umurimo w'Imana, gukomeza kubana na bene data badatuye muri Oslo, ariko twagireho umugisha bikomeye cyane muri iki gihe cya corona. Corona yazanye byinshi bibi, ariko turashima Imana ko yatumye hari abantu tumenyana, tugasengana, tugafashwa mu buryo bukomeye ahari bitashobokaga iyo Imana itaza kudusunikira muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga. Ndibuka hashize ni vuba ahangaha hamwe no minsi, nabonye phone call, telefone y'abakozi b'Imana babaho Gason, harinzi noneho icyo gihe sinari mpari, bambwira ko babashije nyine ibyo bari bakeneye ubufasha mu buryo bw'amasengesho. Bambwiye ko babashe guhamagara Esther bakamuvugisha bagasengana, ariko noneho ngarutse mbatelefoniye barambwira bati rero ubu twebwe turi mu nzira tuza Drammen bavuyeho Gason. Aba ngaba ni abantu b'abanyamahanga batavuga ururimi rwacu, batava no mu gace kacu rwose. Ariko ndabise muje mutyo, bati rwose turaje, kandi turaje mu gitondo nka 3:00 saa 4 turaba tuhageze. Rero turaba tubagezeho nka saa 4 mu gitondo. Ntabwo rero noneho twebwe rero ubwo tugiye gutegura breakfast, ubwo turasangira breakfast namwe. Ubwo noneho dutegura, rero turi muri iryo tegura rya breakfast, ntekereza avuga ko Mana ufungura imiryango. Umuntu turategura breakfast y'abantu tutazi, tutigeze tubona, baje barumvise
ko hari ibintu Imana iri gukora muri twebwe. Icyo ni ikintu gikomeye cyane bene da. Ni ukuvuga ngo inkuru yageze ahantu ko hari igisubizo dushobora kubona, kandi mwebwe murabizi ko icyo gisubizo kidashingiye mwebwe, ariko wa Yesu utura mu itorero ryacu yatangiye kumenyekana. Mwebwe muramuzi, ariko abantu batangiye kumva amakuru ye. Noneho ubwo baraza, ndababaza nti ikibazo cya mbere nari mfite, none se muje gute? Mubikuye kuki? Umudamu aravuga ati rero hari umumama witwa Genevieve aho Gasoni, turakorana. Rero ati banza ndakambivuge neza, ati nabonye ikiraka akazi ahakora, njyayo mbese ni nkaho yari akihatangira we. Ahatangiye bamuha umuntu bakorana, bamuha Genevieve. Genevieve aramureba kugira ngo uzamarane na Genevieve iminota 10 atarakubaza niba utazi Yesu, sinzi ko waba umeze. Uko waba uri kose ntabwo atinya gushakisha uburyo bwose asunikiramo Yesu kugira ngo azunguze icyo giti arebe ikirimo. Aramubwira ati se Yesu, ndati rwose Yesu, nanjye ndi umukristo. Noneho uko baganira agenda amufungukira, asa kumubwira ibimuremereye, akamubwira iby'umwijima bigoye, akamubwira ibindi. Ndamubwira ati rero dufite ahantu dusengera, ariho haratwubaka, harimo haradufasha. Aramubwira ati icyama ngo uhure n'urwo rusengero. Na wa mwana w'umukobwa wavuze ati mva icyama ngo uyu databuje agere iwacu, asanga umuhanuzi w'iwacu. Ati icyama ngo ugere ku rusengero rwacu. Kandi basenga no mu Cyongereza isaa 12 za nimugoroba, naho waterana ugasenga ugafashwa. Kandi ubwo murabyumva baravugana mu ndimi z'amahanga, kandi ubwo bari kuvugana mu rurimi rwabo. Ariko Imana ituma mama Genevieve abasha gupasinga message, kohereza message kuri we. Noneho rero baraza turicara, turaganira, dufata umwanya wo gusenga, tumarana igihe, turamenyana. Umudamu ni umunyafrikakazi, umugabo ni umuzungu n'umunyaburayi. Turaganira, turasenga, tugirana ibihe byiza. Noneho mbirebye sanga itutuke umukristo umwe kugira ngo atinyuke kubwira abantu Yesu. Ubuhamya bwiza sinabuhawe, ubwo buhamya sinabuhawe na mama Genevieve ubwe, nabuhawe n'uwo mumama. Arambwira ati uwo muntu n'izina Genevieve ntazi kurivuga neza, ariko aravuga ati uwo muntu ngo murasengana. Ati rero nagiye gukorana nawe Yesu. Ati shift yacu yose yabaye Yesu, kandi n'akazi baragakoze, akazi kagenda neza, ariko nifuka butumwa bigenda neza. Ubwo rero duhera aho ngaho, nta gushidikanya nari mfite ko Imana iri bubane natwe, kubera ko Imana irashaka ko abantu bayimenya. Ubu ngubu ibi ngibi dukora bene data, Imana yabitekereje kera tutari twanavuka. Imana ibabajwe cyane n'abantu bayo cyane, ariko mu buryo bukomeye. Abantu ni imari y'Imana. Abantu rero bazimiye, bababaje umutima w'Imana cyane, ku buryo itureba ikavuga ati ariko mwebwe ko nababonye mukaba banjye, muriho murababazwa n'ibimbabaza. Nico bita kugira umutima w'Imana. Kugira umutima w'Imana sukuba umugwaneza, umugira neza, imico myiza. Kugira umutima w'Imana nukubabazwa nanone mu yandi magambo.
na biriya bindi nari mvuze birimo. Ariko mu yandi magambo ni ukugira ibiri ku mutima w'Imana biba ku mutima wacu. Ikiri ku mutima w'Imana kurusha ibintu byose ni abantu bazimiye. Mu bazimiye harimo kategori zitandukanye. Harimo abatarigeze bumva ubutumwa bwiza, kandi barahari benshi beneda. Hari abantu benshi batari bumva ubutumwa bwiza. Birababaza, Satani n'umuja, Satani ni mubi. Satani ajya azagasanga twebwe Imana yaronse, akadushyira mu tundi tuntu twinshi tuturangaza, imitima yacu ntiyibuke kuremererwa n'ibiremereye Imana, tugatangira kuremererwa n'ibitayiremereye, tugatangira kugira utubazo hagati yacu, kugira utubazo hagati y'amatorero, abapasiteri hagati yabo, abakristo hagati yabo, kugira ngo mbese Satani adutere akadoze ko kurangara no gusinzira. Noneho ntitwigere dukanguka ngo tumenye ni igiki kiremereye ku mutima w'Imana. Ikintu kidaje ishinga Imana cya mbere ni abantu yaremye ubwayo ibakunze, ariko barapotera, barabura, bari mu nzira ijya kurimbuka. Nta wundi wabagarura uretse jyewe nawe. Kubera iki? Ni twebwe munwa w'Imana, ni twebwe maboko y'Imana, ni twebwe maguru y'Imana, ni twebwe twavuze impanda, ni twebwe twavuze ihembe tukarangurura, ni twebwe twabwira abari kwihuta cyane bajya kurimbuka, tukababwira ngo iyo nzira irabajyana mu irimbukiro. Ni twebwe twabikora, ni twebwe bahanuzi b'Imana, ni twebwe jwi rirangurura ry'uyu munsi, ni jyewe nawe. Mu karere yatuzanyemo nk'abamisiyoneri, mu bihugu yatuzanyemo nk'abamisiyoneri, yatuzanye kugira ngo ikiraje ishinga kituraze ishinga. Ni nayo mpamvu yatwitayeho, nayo mpamvu dusenga ikadusubiza. Uburwayi iraburimbagura mu itorero iwacu mu izina rya Yesu Kristo. Ndiho ndumva ubuhamya bwiza bw'abantu bari gukira indwara, bari gukira ikintu cy'umwuka w'ubumuga cyari cyaduteye. Babyuka mu minsi ishize twari twatewe n'uburemere bukomeye by'umwuka ushaka kumugaza imibiri y'abanyetorero. Ariko uyu munsi Imana yakidukuriyeho, mo turakira, abantu baragenda bamera neza, twahindukiranye uwo Satani mu izina rya Yesu Kristo. Duhagaze mu butware, duhagaze mu kunesha. Nuko nguko Imana iri kudufungurira imiryango. Bari bafite abana batoya, abana mo barakura bameze neza. Ndagira gutya nabona muvanyeho rido, nabona abana bavutse ejo bundi, nkabona igitangaza nkakumbura guterana kugira ngo turebane amaso ku maso. Nimwareba kwa Eric na Eme, umwana wabo mutoya wavutse muri iki gihe cya corona, kubona rido ivuyeho nkamubona, tukamubona mu maso kwangana, ukabona yabaye mukuru. N'igitangaza cy'Imana, kandi ubwo n'urugero rumwe hose. Ejo muri twagize gutya, tubona kwa Faustin mwakuyeho rido, tubona umuhungu anyuzeho, yavuga se mukabyara mwe David, ko duheruka mu rusengero ari uruhinja, ari umwana mutoya. David tuzahura avuga agenda, tuzahura aririmba muri korali.
byanze bikunze azatangira kwigana bashiki be nawe ahagarare ashatse kuririmba. N'iki ndiho mvuga? None ndavuga ngo Imana iradushyigikira mu buryo bwose. Abana bigaga muri primaire mo barajya muri secondaire, barajya muri za ungdom school murabara bakuru. Abigaga muri ungdom school barimutse bajya mu mashuri yisumbuye. Dufite abari mu mashuri yisumbuye bariho bajya mu universite, abari mu universite bariho baratera imbere. Umwaka utaha tuzagira abagraduate batandukanye bazabona degree za university. Umwaka utaha ndababara ndabikurikirana ibyo bintu mbikunda kumva. Kubera iki? Kubera ko Imana iradushyigikira mu bintu se byoroshye. Oya, Norway ni yayindi, Uburayi ni bwa bundi, isi yose ni yayindi, ndetse noneho na coronavirus yaje kugira ngo ihuhure n'ibyari biriho. Ariko muri iyo nkubiri yose y'ibyo by'obstacle byose, Imana irashyigikira ubwoko bwayo. Imana irashyigikira abantu bayo, abayishingikirijeho. Imana irabashyigikira. Imana ntigira appointment yayo. Imana ntijya yica isezerano ryayo. Yaravuze ngo izabana natwe, izagendana natwe. Niyongeraho ngo ariko corona niza muzabe mwihanganye gatoya, nzaba naragiye gufasha ab'inkingo, nzaba mbasanga inkingo zararangiye. Oya, izabana natwe puntom. Izabana natwe. Icyo nyikunda rero, Imana ni umugabo. Imana ni umugabo pe. Imana ni umugabo. Imana ntiva ku ijambo ryayo. Imana ntigira ubwoba. Imana ntihindagura imigambi yayo. Imana aho musezeraniye ni wowe wahava, ni wowe wahabura, ariko aho musezeraniye niho muhurira. Imana ni Imana nziza cyane. Haleluya, amina. Imana ikomeje kudushyigikira beneda, ikomeje kudushyigikira. Ubundi twari bato turashingira, umvise aya makwe yabaye, ejo bundi tuzajya twumva ubu turabyiruye. Abakobwa n'abasore muri iyi minsi tuzagenda twitegura. Imana reka mbihanure, muzajya kubona mubone tugize n'ubundi bukwe, tugira abuzukuru, tugira mbese Imana iriho iradushyigikira mu buryo bwose bushoboka. Ariko Imana ibyo byose ibikora kugira ngo tubohoke, kugira ngo faithfulness cyangwa se kuyizera kwacu cyangwa se gukiranuka kwayo bidutere kuyibohokera kugira ngo idukoreshe iby'ubutwari. Nahoze nsoma mu butumwa bwiza bwa Matayo, nahoze nsoma Yesu ngageze kwa Petero, ngasanga nyina wa Petero arwaye, ngo yararwaye ubuganga, yararwaye malaria. Yesu ngategeka malaria, arayitegeka uburwayi ngo bumuvemo. Bibiliya iravuga ngo uburwayi buhita bugenda. Umva umurongo ukurikiyeho, ngahita haguruka, ngaramugaburira, aramutekera, aramukorera. Haleluya. Ubuganga bumaze kugenda, hahita hakurikiraho gukorera Yesu. Icyari kikuryamishije iyo kivuyeho, duhita duhagurukira gukorera uduhagurukije. Icyaturizaga iyo kivuyeho, ntabwo duseka gusa ngo tube abapfu baseka gusa. Oya, Imana iduhanagura amarira kugira ngo tubashe gukora icyo uduhamagaye amarira atwifuza. Imana idukiza ubumuga kugira ngo dukore ibyo tutashoboraga gukorera Imana iyo tuba twarabaye ibimuga. Imana iradutabara kugira ngo tubashe gukora ibyo Imana
yatwifuruzagaho gukora tutari bushobore gukora iyo tudatabarwa n'Imana. Ubu rero Imana idufiteho inyungu, yashoye igishoro kinini cyane kugira ngo tube turi abo turi bo uyu munsi. Niba Imana wemeranya nanjye ko yashoye igishoro gihenze kugira ngo uwe turebana nawe mu maso uyu munsi, ukavuga uti Pastor Aloys, iyi Imana idashora igishoro gihenze ntabwo ubu mbona ahangaha umbona. Niba nawe ubibona gutya, niba ari bwo buhamya bwawe, zamura ibiganza tuyishima aho uri. Zamura ibiganza mu nzu yawe, zamura ibiganza aho uri, n'uri inyuma ya rido ntari kubona, zamura ibiganza dushima Imana. Haleluya. Ndagira ngo numve dushima Imana twese. Zamura amajwi yawe, ndagira ngo ukuremo, unyemerere dukuremo mute, maze amajwi yacu twese. Abantu Imana yashoyeho igishoro, abantu Imana yagize ikitanga ngo tubeho, yatanze umwana wayo w'ikinege, yadukurikiranye yatubereye umuzamu, irareba kugira ngo dusinzire. Iyo twebwe twaronse n'Imana, tugira zo gukora kw'Imana. Imana yashoye igishoro gikomeye, twebwe turi urwunguko rw'Imana. Zamura ibiganza dushima Imana. Data turi urwunguko rwawe, turababwirunye amaraso y'igiciro wamenye ku musaraba Yesu, ntabwo ibarakamira ubusa, baragatorotse, baraturonse, turitari ubusawe Data, turi inyungu zawe Data, washoye ubuzima bwawe Yesu, washoye ishaka, ariko ntabwo wavanye mu busa, turahari waratwumva, ubushake bwawe bukoreke muri twebwe. Watuvuye ubuganga, watuvuye ubumuga, wakuye ubukene n'inzara, wakuye amakuba akomeye, wakuye amarira menshi, wavuye ubumuga Data, waduhaye urubyaro, utwubakisha imiryango, wavanye abazazi korusa Data, uradutariba imiryango, tubashe kurera abana bacu turi kumwe, ubizi korusa buri munsi. Data ndagushimira kuri aya mashina yawe, ntabwo urubaha ibitaraha, uzakoga n'abisiga ibyo wakoze kandi banezerewe. Ufite umwenda natwe Data, umwenda wo gukiranukira, umwenda wo kuguhamya Data, uwakomeye n'aboroheje Data, nasoni tugira Data tuvugira no kuvuga ko turi igisubizo cy'amasengesho y'abadusengeye. Nasoni dufite no guhamya ku buzima bwacu buri muri wowe gusa. Nasoni dufite no guhamya ko tuba tutariho iyo utabaho. Icyo dutera isoni na gatoya, nta soni dufite no guhamya ko twebwe nta ruhare rwacu bari bugire ngo tugeze aho turi. Kubaho kwacu ni wowe, tukihamya nta soni dufite. Ntabwo icyubahiro dufungura imiryango kugira ngo duhamirize abakomeye n'aboroheje. Komeza udufungurire imiryango kugira ngo turangurure, tubwire abafite intimba. Komeza udufungurire imiryango tubwire abenda kwiyahura. Komeza udufungurire imiryango tubwire abayobuje Data, abayobuje Data bari kugenda bihuta cyane, baragenda abayobuje Data. Mwami Yesu, kuri amaboko yawe, kuri amaguru yawe, kuri ijwi ryawe Data, ikiri ku mutima wawe tuzagikora Data. Komeza uduhe imbaraga, komeza udushyigikire, komeza udufungurire imiryango Data. Urakoze kuri Imana ikomeye, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Uri Imana ishaka Uwiteka Mana nzima, ishimwe yacu mwami. Haleluya, haleluya. Yacu avuye Imana uyu munsi gatoya gukorera Imana bene Data, gukorera Imana. Amen, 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 amen. Turavuga gukorera Imana
shimwa twabonye groupe universitaire y'abanyeshuri twanarabibabwiyeho twiganye kera icyo gihe hari kuri universite Butare mu Rwanda noneho Imana iduha amagambo akomeye cyane magambo y'ahazaza icyo idushakaho twari abana b'abasore noneho aho ngaho niho namenye Imana nibo wambwirije ubutumwa bwiza ndi urwunguko rwabo rw'Imana yakoze icyo gihe nyine hagati muri abo banyeshuri bo kuri universite rero igihe cyaraje 94 iraza tugira benshi batuvuyemo bamwe bapfa mu gihe cya jenoside abandi bapfa mu ntambara zakurikiye ibyo byose bitwara ubuzima bwa benshi mu bo twabaye icyo gihe turababura abo twakundaga turababura abuzuraga umwuka wera turababura abo twari dusangiye bwa buhanuzi turababura ariko tuvuga ko hari igihe Imana yavugaga mu marenga gusobanukirwa yaje kuvuga ngo benshi ngo bazataha ikabavuga tukagira ngo ni impande izavuga twese tukumva impande izavuga dutahe tukumva birasanzwe hari ababisobanukiwe ariko jewe icyo gihe nari umwana mu gakiza ari byinshi ntasobanukirwaga ariko Imana iratweza abantu bariyeza abantu barakomera bavuga ubutumwa twabaye imfura zivuga butumwa mu gihugu cy'u Rwanda mu bantu baba intellectuel kuri icyo gihe cyacu twavugaga ubutumwa byari bigigayitse muri sosiyete y'abanyarwanda kuvuga ko ukijijwe kandi ujijutse ubutumwa bwiza hari hakiri gutekereza ko gukizwa kurokoka ari ibintu by'abantu b'injiji n'abandi baciye bugufi b'abaturage n'imyumvire nk'iyo ngiyo noneho umwuka wera aramanuka mu ma universite atandukanye abanyeshuri batangira kuvuga ubutumwa bajya kuri za stade bavuga ubutumwa bazenguruka igihugu bavuga ubutumwa noneho haza awareness abantu abarimu batangira gukizwa abakozi ba leta batangira gukizwa itorero mbese ritangira gushyigikirwa n'abantu bajijutse muri sosiyete ariko rero hari ibyo Imana yavuze bikomeye cyane ivuga kuri twebwe ivuga ku gihugu cyacu ndetse n'akarere kacu nta banga ririmo se twebwe Imana yabibwiye gusa ahubwo n'abanyamasengesho benshi abantu b'Imana nta banga ririmo bazi yuko kariya gace kacu kariya gace k'abantu bava mu biyaga bigari hari ikanguro rizahava bijya mu mahanga yose ibyo twari tubifite natwe nyine mu by'Imana yatubwiye n'ibyo twebwe yaduhaye nka groupe yacu mu buryo specifique ariko ubwo buhanuzi si ibanga burazwi ndetse hari n'abanyaburayi babuhawe babizi yuko hari abantu bazava hariya bazakora umurimo w'Imana ukomeye cyane mu bihugu by'amahanga ni nayo mpamvu Satani yanga kariya karere mu buryo bukomeye cyane nta mijugujugu atahatera nta bubi atagerageza kwigaragazamo mu gace kacu kubera iki kubera yuko igiti cyeze nicyo giterwa imijugujugu ahantu hari ikintu niho Satani ashyira imbaraga ze mu buryo bwose namwe nimurebe uburasirazuba bwa Kongo mwibuke neza imbaraga z'Imana zakorewe mwibuke neza ivugabutumwa ryahaturutse muri kariya gace nta misozi yabayeho yagize ubujutse nk'imisozi y'umurenge barakore bose bavaga hirya no hino bakajya guhembukira ikabera bakajya guhembukira ku misozi y'umurenge
ubutumwa bwiza bwarahavuye, indirimbo zaryoheye amatwi y'abantu, abantu barafashwa buzura umwuka, amakorasi meza araturuka, ivugabutumwa rirahava, indirimbo nziza ziryoshye za okovu z'igiswahili ziraririmbwa muri kariya gace k'iburasirazuba. Imitima y'abantu irahembuka. Imana ifite imigambi myinshi cyane ku bwa kariya gace, ntabwo byarangirira hariya, ariko Satani ararwana bikomeye cyane kugira ngo duhere mu mwijima, duhere mu mwiryane, duhore mu gushaka uburyo dusavayivinga, duhore dushaka uburyo twirukanka ngo tubeho. Survival gusa iba ari ituma igihe cyacu gishira, kugira ngo ahari tutazahindukira ngo dukore iby'Imana idushakaho, kuko bidusaba gutuza no gutekana kugira ngo tubashe gukora iby'Imana idushakaho. Ariko jyewe nawe tuzi neza ko imigambi y'Imana izasohora. Imana ntitsindwa bene da. Ngiye kurisubiramo iryo jambo, niyo Satani yasaze imigeri bigeze hehe, Imana ntitsindwa. Iryo jambo ugiribwira Satani byagukomeranye, yabaye kasura ntambara, ibintu byose yashwanyuje, yuhagarara mu byo yagushwanyurijeho, umubwire utumva Satani, Imana ntitsindwa. Ibyo yavuze rero bizasohora. Mu gihe gishize Imana yaduhurije hamwe, aho twatataniye, uko twaraho kuri university, bamwe bo n'abantu bakuze bari mu mirimo itandukanye mu gihugu cy'u Rwanda, mu nzego zitandukanye, bakomeje gukorera Imana, bakomeje kugira ibyo bakora mu murimo w'Imana bitandukanye mu matorero atandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Abandi bari mu Burayi, mu bihugu bitandukanye, abandi bari muri Amerika, abandi ndetse dufite no muri Aziya. Imigabane yose Imana yamaze kudupulasayo. Imana yatugejeje, yatangiye wa mugambi wayo, yamaze kudushyira mu bihugu bitandukanye. Dufite umwenda wo gusohoza ibyo Imana yavuganye natwe. Ndahamya nashidikanye ko uyu murimo w'ivugabutumwa ahangaha turi gukora, yewe bishingiye kuko nabaye muri iyo groupe, navuga ngo ndetse turirezirita natwe ibyo Imana yakoze muri icyo gihe, kuko iyo Imana idahura nanjye simba mpagaze ahangaha bene data. Ndi umupasiteri wanyu, ndi pasiteri wanyu, kuko Imana yangiriye ubuntu nkayimenya ikoresheje abo bene data. Ubu rero navuga ngo ni abantu bo kubahwa, ndetse muri groupe yacu, mu itorero ryacu, kubera yuko umurimo bakoze namwe murabagiraho ingaruka nziza. Imana ihabwe icyubahiro. Turi continuity rero y'uwo murimo. We rero Imana yongeye kuduhuza, nibaza ko byatangiye umwaka ushize, hanyuma Imana itwibutsa ibyo yari yaratubwiye. Twumva dufite umwenda ku Mana, kandi dufite n'umwenda kuri bene data twasenganye twabanye, bari bafite ubutwari bwo gukorera Imana, ariko batashye. Twebwe twasigaye, twumva tubafitiye umwenda nabo wo kugira ngo wa murimo Imana yatubwiye turi kumwe nabo utazahagarara, ukomeze. Ure turi mu bihe byiza cyane by'ivugabutumwa. Twatangiye gusenga buri munsi, turasengana, burangira iteraniro nterana nabo bene data isaha imwe buri munsi, kuva isaha 1:30 isaha ya Kigali, ari nayo saha yacu, kugeza buri ya 2:30. Niyo mpamvu mujya mubona hari utunota dukeya njya nkererwa mu iteraniro ryacu, kuko dutangira 2:30 buri mba mvuye muri iryo teraniro rya buri munsi. Rero nimubona Imana iri kunsiga amavuta, nimugire ngo bipfa kwizana, mba mu iteraniro rya buri munsi riryoshye bene da. Gusa kugeza ubu twari tukirikora hagati yacu, kuko hari ibyo Imana ririho itwubakamo, ituganiriza. Rero mu gusohoza ibyo Imana idushakaho, twumvise igihe kigeze kugira ngo dufungure urubuga rw'ivugabutumwa international. Dufungura umuryango witwa Groupe Biblique d'Evangelisation
sans frontières. Uwo muryango dusanga ahantu central twawushakira icyicaro ari Buruseli mu Bubiligi. Murabizi neza muri buno Burayi nothing works idafite sitting i Buruseli. Niho imiryango yose ikomeye iri. Natwe rero twumvise Imana ituyobora ngo umuryango w'ivugabutumwa wacu ube i Buruseli mu Bubiligi. Ubu rero tugeze ahantu dutangira Imana iri kudufungura amaso tubona umurimo w'Imana uko ungana. Muri iyo groupe harimo abantu b'abahanga batandukanye mu bintu bitandukanye. Muri Druwa tuba dufite abanyamategeko, mu ivugabutumwa dufite abapasiteri, dufite aba evangeliste batandukanye. Ariko kandi turafungura imiryango kugira ngo igihe kizagere tubone benshi basangira umutima natwe. Umutima wacu n'umwe n'ikiri ku mutima w'Imana. N'ivugabutumwa ritagira imipaka. N'ivugabutumwa mu migabane yose y'isi. N'ikanguro. N'ukubwiriza abari mu mwijima tubabwira ngo baze kuri Yesu Kristo. Ni Matayo 28 kuva ku 17 kumanuka. Rero ikinejeje cyane nuko iyo vision dufite igwa neza muri vision y'itorero ryacu. Kandi igihe twagize iri torero navuga ngo nari mu bwigunge, hari raporo y'abo bakozi b'Imana bangana gutyo. Ariko kubera ko Imana yacu ari imwe, kubera ko umutima w'Imana iyo uduhishuriye turi ahantu hatandukanye, twese dusanga twarabonye bimwe mu gihe gitandukanye n'ahantu hatandukanye, niho vision y'ibyo dukora muri iri torero ryacu nasanze bigwanamo neza na vision ya groupe biblique d'évangélisation sans frontières. Rero tugeze ahantu heza, itariki 21 tuzaba dufite igiterane cyo kuri Zoom kivugabutumwa. Ariko ntidutekereza gukorera kuri Zoom gusa, dutekereza kohereza abamisiyoneri hirya no hino ku isi kugira crusade z'ikanguro mu bihugu bitandukanye, mu migabane itandukanye. Dufite byinshi Imana kugenda itwereka. Ubwo rero ku buryo bw'umwihariko kandi k'umwihariko w'itorero ryacu, nagira ngo mbonereho kubatangariza kandi nshima Imana ko twagize ubuyobozi bw'iryo teraniro ryose cyangwa se uwo muryango. Noneho tugira komite d'administration iyoboye uwo muryango, mba muri iyo komite d'administration. Ariko noneho nishimwe ku itorero ryacu, Imana yashimwe ko mba representant legal w'uwo muryango. Ubu ngubu mfite manda y'imyaka 4 ni representant legal w'uwo muryango w'ivugabutumwa. Ni ikintu gikomeye cyane ku muhamagaro wanjye, ni ikintu ni ubuntu bw'Imana, ni ibintu byanshishije bugufi cyane. Kandi ariko ndashaka kubibashimira kubera ko iyo ntabana namwe bene data ngo dukorane umurimo w'Imana, tunyure mu byo twanyuzemo, ntabwo mba nzi ibyo nzi, nta nubwo ahari mba narakonje, mba narazimye se, ahari ubwo buntu bw'Imana ntibwari buzansange mpagaze. Kugira ngo ubwo buntu bw'Imana bunsange mpagaze, nuko mwabanye nanjye, nuko twagendanye, ibikomeye twanyuzemo byambereye inkomezi biranyigisha. Nibyo bituma bene data bararebye bagasanga Umwuka Wera akabanyuzamo ko niduhura n'ibikomeye zaba naragize experience zihagije muri uyu mugabane w'i Burayi. Nta handi biturutse bene data, ni ukubera ko mfite mu rugo aho najya gukorera hose, imbaraga zanjye ziri mu itorero lokale. Jobone nahoze mbivugaho, nta torero lokale ntushobora gukora ivugabutumwa ryo hanze, kuko ugomba kugira aho utaha. Nabivuze ejo bundi ndavuga ngo ntushobora kuba umukozi, umuja, umugaragu w'Imana hanze utarigeze uba umugaragu w'Imana mu nzu y'Imana. Ni nayo mpamvu nkwingingira
ngo ujue role ikomeye muri itorero lokale. Uko ujua role mu itorero lokale niko Imana igufungurira imiryango y'ivugabutumwa. Amen. Rero iryo ryari ishimwe rikomeye cyane numvaga ntanyiraho bene data ntashimye. Mbere rero kuri ibyo mu minota isigaye ndagira ngo mbinginge bene data twisuganye birushije. Ubwo Imana iduhaye amaboko arenze, twatangiye turi groupe igizwe n'abantu benshi bangana gutyo b'abanyarwanda professionals baturutse hirya no hino, ariko nibaza ko mu myaka mikeya tuzaba tumaze kugera mu mahanga yose, tumaze kugira amahanga atandukanye. Ubwo rero nagira ngo munsengere, kuko aho hose nzajya mba ndi representa wanyu, nzajya ntuye n'ibingora, nzajya ngaruka kuri mwebwe, kuko ahangaha niho mu rugo, niho mu itorero ryacu, niho ubuntu bw'Imana mbubonera kurenza ahandi hose. Ndagira ngo mukomeze mu mpeke mu buryo bw'amasengesho, mukomeze kandi munshyigikire kugira ngo uwo murimo w'Imana nawo ushobozwe kuwukora imbaraga ziturutse mu itorero iwacu. Ubwo hari igihe tuzajya tugira ibiterane, nibaza ko nzakurura nishira ahari tukagira n'igiterane, iyo organisation ikaza gukora igiterane muri Norvège. Hoste azaba ari inde? Hoste azaba ari itorero ryacu. Abantu bafashwe bahembuke. Noneho Imana yaduhaye ijwi rirenzeho, yaduhaye platform tuzavuga, benshi bakumva, n'ukuri turabyizeye. Imana yadufunguriye imiryango na mbere hose no muri Norvège, mu buryo bw'ivugabutumwa, mu buryo bwa Zoom nk'ubu ngubu, ndetse tubona grace y'Imana mu Burayi aho twagiye tugendagenda. Ariko nibaza ko this time around hari ikintu twategereje imyaka myinshi. Imana iriho ibyara. Abo twabanye kwa gatanu twavuze ku mudamu uriho ubyara, tuvuga ngo umwuka wera ngajya akora nka midwife, nk'umudamu, nk'umunasi, nk'umwinfirmiere ubyaza, tubyara ibintu by'Imana. Hari ibintu by'Imana twatwise igihe kirekire. Hari inda zarengeje amezi 9 bene da z'ibintu by'Imana. Ariko turi babarire gatoya. Hari sezo turimo bene data yo kubyara ibintu by'Imana. Ndagira ngo witegure kubyara ibintu by'Imana. Ntabwo turi itorero risanzwe gutya gusa, turi itorero ry'abakozi b'Imana. Sinshidikanya ko Imana itaduhamagaye ngo twicare gusa. Imana yaduhamagaye kugira ngo dukore. Imana ishimwe kuba bantu bafite umuhamagaro kugira icyo bakora mu buryo butandukanye, kuorganiza igiterane. Bene data urubyiruko rwafatanyije n'abandi boorganiza igiterane ubushize. Imana ibamumugisha, bagize weekend y'ivugabutumwa, uvuga ubutumwa. Ndagira ngo twumve neza ko kuvuga ubutumwa, kuvuga Yesu tubifunguriwe bene data. Twumve ko ari bwo bushake bw'Imana. Tuvuga ubutumwa, Imana izagenda idufungurira kurushaho. Gusa tugire coordination, tugire gusengera hamwe, tugire kwizera hamwe, tugire gufocusinga hamwe imigambi y'Imana. Imana ishaka kwisohora muri twebwe kurusha uko twebwe tubitekereza. Reka turebe kuri Ezekiel na 37. Turiho turavuga guhanurira amagufa. 37 Ezekiel 37. Iyerekwa ry'amagufa yumye. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa, anzengurukana aho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane rwose. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbese aya magufwa
yabasha gusubira kubaho? Ndamusubiza nti mwami Uwiteka ni wowe ubizi. Arongera arambwira ati hanurira aya magufa maze uyabwire uti yemwe mwa magufa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko umwami Uwiteka abwira aya magufa ngo dore ngiye kubashiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu mbashiremo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufa araterana, igufa risanga irindi ryaryo. Nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho, maze inyama ziyameraho, joroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Maze arambwira ati hanurira umuyaga, uhanure mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga utunika umwami Uwiteka avuga ngo uturuke mu birere bine wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho. Nuko mpanura uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo, nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. Maze arambwira ati mwana w'umuntu, ayo magufa n'ay'ab'inzu ya Isirayeli yose. Dore baravuga bati amagufa yacu arumye, kandi ibyiringiro byacu biraheze, twaciwe burundu. Nuko rero hanura ubabwira uti uku niko umwami Uwiteka avuga ngo dore ngiye gukingura ibituro byanyu, mbibakuremo mwa bwoko bwanjye mwe, nzabagarura mu gihugu cya Isirayeli. Muzamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze gukingura ibituro byanyu, nkabibakuramo mwa bwoko bwanjye mwe, kandi nzabashyiramo umwuka wanjye mubone kubaho, nzabashyira mu gihugu cyanyu bwite, mumenye yuko ari jye Uwiteka wabivuze kandi mbikomeje. Niko Uwiteka avuga. Amen. Uwiteka yariho abwira Ezekiyeli, amwereka realite ya Isirayeli uko yari imeze. Isirayeli ngo yari nk'amagufa, hari ukwiheba kwinshi, hari ugucika intege, ndetse hari urupfu rwose rwo mu buryo bw'umwuka no mu buryo bwo kwizera no mu buryo bw'icyizere cy'ubuzima n'ahazaza habo. Ngo bari bameze nk'ibituro, ariko Imana yabonaga nk'amagufa, kandi nk'amagufa menshi. Iki gihe baragendaga, iki gihe bararongoraga, iki gihe bararongorwaga, iki gihe baranywaga, iki gihe bararyaga, iki gihe bagiraga ibintu bigaragara nk'aho bariho. Ariko Imana iyo yababonaga amagufa menshi anyanyagiye aryamye mu kibaya. Mbese urabona iki imbere yawe, yewe Ezekiyeli we, yewe mukozi w'Imana we, yewe mwene data umaze igihe ubona kugira neza kw'Imana? Yewe mwene data twavuze ngo baho, ukumva ubuzima buje muri wowe, ukumva uriho. Mbese umaze kubaho, umaze gukira indwara, umaze gutabarwa n'Imana, umaze gukira ubuganga, ndetse witeguye guhaguruka ngo maze dukorere icyaha Imana, dutekere Imana, tunezeze Imana. Nta bindi biryo Imana irya se gukora gushaka kwayo n'ikidushakaho. Nta kindi cyayi twaha Imana imaze kudukiza ubuganga keretse kugira ngo gukora ikiri ku mutima wayo, nukuburira, nuguhanura, nukubwira amagufa yumye, nukubwira bariho barimbuka, nukubwira
tukababwira wenye wameangamia, tukababwira ngiyo nzira y'irimbukiro mushobora kwipfamo, tukababwira ngo umwami Yesu Kristo yapfuye ku musaraba ku bwabo, umwami Yesu Kristo atanze imbabazi kuri we, tugatangaza umwaka Imana igiriyemo imbabazi, ariwo mwaka turimo, umwaka wa Jubilee, umwaka Yesu yavuze ngo nasizwe kugira ngo ntangaze umwaka Imana igiriyemo imbabazi. Mwemwe abarushe n'abaremereye nimuze munsange, mwemwe abashonje nimuze murye ku busa, mwemwe abanyotewe nimuze munywe ku busa, ngo ndi ubuzima, ndi umugati, n'iriba ry'amazi afutse, yemwe nimuze munsange, murye nta mafaranga, munywe nta mafaranga. ubwo butumwa jyewe nawe twarabwakiriye kandi tuzi icyo bwadukozeho. Mu kanya twahoze tuzamuye ibiganza turi kuvuga ngo ni kubw'ubwo butumwa turiho, niyo mpamvu turiho. Twahoze tuvuga ngo nta soni biduteye kuba turiho kubwe, ariko uko kubaho kwacu ni ukugira ngo dukore dusohoze imigambi y'Imana, duhereye ku kiremereye ku mutima w'Imana kurusha ibindi, n'abariho barimbuka. Beneda, nta rindi rembo ribaho ryo gukira Gehinomu, nta yandi mahirwe abaho yo gukira Gehinomu keretse ikiremwa muntu gihuye na Yesu kikagera ku musaraba kikakira ubuntu n'imbabazi bibonerwa i Gologota. Niyo nzira yonyine yo kutazasha mu muriro, niyo nzira yonyine yo kutazatokombera mu muriro utazima na Satani n'abadayimoni mu gihe kidashira mirere na mirere. Inzira, irembo, akaryo, uburyo bumwe gusa tukwakira umwami Yesu. Benshi bari mu nzira ijyayo, benshi barihuta cyane. Abanyarwanda bajya bavuga ngo nta muntu wihuta nk'uwayobye. Umuntu wayobye ariruka cyane, arihuta. Barimo barihuta cyane, bajya ahantu tuzi habi, irimbukiro. Ikuzimu ntabwo ari imagination, ikuzimu si igikangisho, ikuzimu si ijambo ry'iterabwoba ngo dukange abantu. Ikuzimu ni location, ni ahantu. Ikuzimu ni icyerekezo abantu batakiriye umwami Yesu batararokoka bariho baganamo. nta bundi bukiriro, nta kundi bizagenda, nta kindi gitangaza cyababaho. Igitangaza cyabuza umuntu uri ku gikuzimu kuri iyi saha niho mvuga nuko yahura na Yesu. Iyo nzira yonyine. Ariko se bahura na Yesu bate batamubwiwe? Bamubwirwa se bate tutamuvuze? Twamuvuga dute se Imana itadutumye? Jewe nawe Imana yarangije kubikora, Imana yaradutumye, irangije iraturinda nitwapfa kugira ngo tutazapfa tutageze mu bihugu Imana yadutumagaho. Imana yarisha amatike, bamwe dushyira mu ndege bwa mbere, indege zirahaguruka, twaguye mu bihugu Imana yagira ngo tuzayitangarizemo. Nituri impunzi, nitugendagenda dushakisha, niturabimukira bashakisha,
turi abantu imana yazanye yabitekereje mu buryo twebwe tutazi, ishima ko tuba ahangaha kugira ngo mu gihe nk'iki tugire abantu tubwira ngo mwijya kurimbuka. Mwene da, yewe nawe tumeze nka Ezekiyeli, dufunguye amaso tubona abantu bagenda tukagira ngo baragenda, tubona abantu batwaye imodoka tukagira ngo ni bazima, tubona abantu biga tukagira ngo ni sawa, tubona abarongora n'abarongorwa tukagira ngo ni sawa. Ariko mwene data, badafite Yesu Kristo, abantu bose batari bakira umwami Yesu Kristo nk'umukiza, nk'umucunguzi wabo, nta yandi mahirwe bafite yo gukira kurimbuka keretse bahuye na Yesu akabagirira ibambe, bakamenya imbabazi ze, bakihana ibyaha byabo, bakamwakira. Dufite umwenda wo gutangaza bene data, ni twebwe dufite ifirimbi, ni twebwe dufite ihembe, ni twebwe barinzi b'umudugudu. Ni twebwe barinzi bo kuvuza ihembe, ni twebwe turi ku munara, ni twebwe tubona umwanzi abandi ntibamubona, ni twebwe tubona icyerekezo bajyamo ubu ntabwo bakibona, ni twebwe dushobora gusifura, ni twebwe twavuze ihembe turanguruye. Ezekiyeli nabyo yarabyeretswe, aravuga ngo yewe mwana w'umuntu, nagushiriyeho kuba umuzamu, nagushiriyeho gushyira ku munara ahantu harehare kugira ngo urinde umudugudu wanjye. Ngo nubona umwanzi ugafata ihembe ryawe ukaburira abatuye mu mudugudu, ukababwira ngo kurimbuka kuraje, nibahunge, ngo bakize ubuzima bwabo, ngo bazapfa, ngo ariko amaraso yabo ntabwo uzayabarwaho. Ngo ariko nuba narakugize umurinzi, narakurinze indwara, narakugaburiye, narakwambutse, naguhaye umwuka wera, naguhaye itorero, naguhaye bene so, naguhaye abahungu n'abakobwa, naguhaye agakiza, urakizwa, uramenya, urangije uryamana ihembe urarisinzirana. Ufata ihembe uryiyegeka hano, urangije uvuga abantu aho kuvuga Imana, urasebanya, uravuga ubusa, ujya mu manjwe, niko Bibiliya ibyita amagambo y'amanjwe. Nguko uko Satani ari mubi, arangaje benshi, arangaje abantu bari mu munara, umunara wa wundi w'umuzamu, umunara wa wundi w'umurinzi, ahagararamo kugira ngo abone umwanzi aturutse kure. Abatuye mu mudugudu nibo bacesha kuramuka, abatuye mu mudugudu niwe bacesha kuburirwa, bo bararyama bagasinzira bazi ngo uri mu munara nabona umwanzi aje azavuza ihembe. Aho niho itorero riri, riha abakozi b'Imana, abagabo n'abagore bamenye Imana. Twese Imana yadushyiriyeho kuba abarinzi b'imidugudu, ariko ibyago bibaho. Abarinzi b'umudugudu baraswana, abarinzi b'umudugudu barasebanya, abarinzi b'umudugudu barasinzira, abarinzi b'umudugudu bafata ihembe bakaryiyegeka, bakavuga umunsi ukira, bapfusa, bashakana mu tuntu, biyenzanyaho tudafatika, bari muri focus zitandukanye, bararangaye mu bintu byinshi. Umwanzi niko yadivansinga, umudugudu niko utegereza azavuza ihembe. Mu munara habaye heza, abantu benshi bishimiye kwiberamo gusa, ariko ntituzi yuko ubu buntu turimo bene data bwari kugira ngo tuburire bene wacu,
ndagira ngo nguhumurize, kuburira ni ukwacu, gukiza ni ukw'Imana. Ibyo bikure mu mutima. Kuburira ni umurimo wacu, kuburira ni umuhamagaro wacu, ariko ntabwo turi responsable ba resultat. Icyacu ni ukuvuza ihembe, icyacu ni ukuvuza umuhanda, amajwi yacu akarangurura, ariko gukiza ni ukuwiteka Imana. Turi responsable wo kuburira, ariko ntabwo turi responsable bo gukiza. Gutabara ni ukw'Imana, ariko kuburira ni ukwacu. Imana izatubaza ngo wa mwanya nabashizemo, bwa buntu nabagiriye, mwabikoresheje iki? Mbese mwaraburiye? Bene da, abantu bari bararimbuka iruhande rwacu, abantu barihuta cyane bajya ikuzimu. Ibyaha biratutumba bikarengera, abanyabyaha barushaho kubiryoherwa, kubera ko abantu ntibakora ibyaha gusa, ahubwo abantu basinze ibyaha. Turi mu minsi ya nyuma. Mbese murinzi we, mbese Ezekiyeli we, ihembe ryawe riri hehe? Ngo tuvuze ihembe, isaha yo kuburira ni iyi ngiyi, kugira ngo tuburire benshi, tubabwire iby'umusozi irimbukiro uri imbere yabo, tubabwire ngo mwijyayo, duhindukire tubwire amagufa yasanzagaye yumye mu kibaya, tubabwire ngo mwabaho. Guhanura ni ukwacu, Mwuka w'Imana ari muri twebwe, magufa ari imbere yacu, Imana iradutegereje, biravuga ngo nimuvuge, nimuhanure, muhanurire amagufa, muyabwire ngo aze hamwe, imitsi nzayizanaho, mubwire imitsi ze, mubwire inyama izize, nzashyiraho uruhu maze bihagarare. Duhanurire umwuka ngo tumubwire ngo nuve mu mpande zose, maze intumbi zongere zigira ubuzima, zibeho. Tumaze iminsi mu ijambo ryabaho, nagira ngo ubeho. Imana yantumye ngo ubanze ubeho, uhagarare, ubeho. Ariko guhagarara kwawe, kubaho kwawe kufite intego. Intego ni ukugira ngo Imana ikunyuremo, abandi babeho. Nturiho gusa, ahubwo uri umutanzi w'ubuzima. Muri wowe Yesu arashaka kunyuza mu buzima, ngo ube umuyoboro ujyana amazi meza, ujyana ubuzima ku bandi. Ese uriteguye? Kingdom Gospel Center turiteguye kuba imiyoboro ijyana amazi meza ku bumagaye. Abantu barumagaye bene da, abantu barumagaye bene da. Ihembe naho ndangirije ntirigira ururimi. Imana yabigize neza, ikoresha igishushanyo cy'ihembe. Ihembe rirarangurura, rigira ijwi gusa. Uzi icyo bivuze? Wabasha kuburira mu Kinyarwanda bigakunda, wabasha kuburira mu Giswahili bigakunda, wabasha kuburira mu Gifaransa bigakunda. Umva nkubwire, uburira ntabura ururimi aburiramo ababurira. Ubonye ikamyo yayobye ibintu habi, ubasha kuyiburira, ukaburira umushoferi mutavuganye, ukoresheje amarenga, ukoresheje ibiganza, ukoresheje umubiri wawe, ukababurira kandi bakamenya kuri kubaburira. Kuburira n'ibisaba indimi zihanitse z'amahanga. Uburiye abantu mu Kinyarwanda, ukababurira bari kujya kurimbuka, yewe bamenye kubabwiye ngo imbere hari danger. Ntiwitwaze ururimi, ntiwitwaze amashuri. Uburira si ngombwa, yari umuhanga bo mu isi.
uyafite utayafite ntibikubuza kububurira. Kuvuza ihembe ntibisaba imico, kuvuza imico burundu yahane y'isi yose ngo ube warize interculturel ufite degree. Kuko urimbuka uwayobye ntakeneye ururimi sophisticated, akeneye icyerekezo. Dutangirira iteraniro, mushiki wacu yatanze ubuhamya avuga umunsi umwe yari yayobye, yari yizeye GPS imubera n'itorero ry'iki gihe, GPS imubera nk'abakristo bamwe b'iki gihe. Yari ayizeyemo icyerekezo, ava mu rugo ayifite, ageze hanze ngo interineti yanga gukora. Mu yandi magambo communication n'ikirere biranga. Yari akeneye umuntu wamuyobora, yari yayobye. Umuntu amubwira ikintu ati mbese icyo mvuze urakizi, amuyobora mu rurimi atazi, ati ijambo nkubwiye urarizi. Mushiki wacu aramubwira ati oya sindyumvise. Undi aramubwira ati rero ndakujyanayo. Yashobora kumujyana batavuga ikinoshwe na kike, yashobora kumujyana akamuyobora kandi batavuga ururimi rumwe. Byarashobokaga kuko mushiki wacu yari akeneye cyari kugira ngo agere kuri destination nzima. Ntabwo yari akeneye umuritereri, ntabwo yari akeneye icyamufasha ngo agere kuri destination iriyo. Ururimi ntibumvikanye. Umunsi umwe twagiye kuvuga ubutumwa, tujya kuvuga ubutumwa mu mujyi wa Oslo, turiho dutanga udupapuro twivugabutumwa. Twari turi kumwe n'abakozi b'Imana batandukanye, turiho dutanga ubutumwa, turiho dutanga utwo dupapuro twivugabutumwa. Noneho mama Marita yarushije abantu bose gutanga udupapuro twivugabutumwa kandi abaduhaye bakatwakira, kandi icyo gihe yari ataravuga ikinoshwe, ariko yari afite gutinyuka gukomeye. Akabasanga ku materasi ku tubari, akabasanga bagenda mu muhanda, akababwira ati Yesu arabakunda, akabahereza udupapuro. Baratwakiriye kandi baradusomye, bagasomaho ijambo ry'Imana, bagasomaho imiburo. Ururimi ntabwo ari imbogamizi y'ivugabutumwa. Nta rwitwazo tuzagira imbere y'Imana. Reka dusenga Imana turangiza bene data. Ndagira ngo wongere wemerere Imana, ndagira ngo wibone nk'umuhanuzi w'Imana. Uri umuhanuzi w'Imana, ikibaya kiri imbere yawe. Yewe Ezekiel we, isaha y'Imana yageze kugira ngo uvuge. Uwiteka Mana turagushimye, tugushimiye abakozi b'Imana. Haleluya. Ndagira ngo ngusengere Imana, aho uri ndagira ngo uzamure ibiganza, uce bugufi imbere y'Imana, uyibwire Imana, uyibwire uti Imana ndabibona ko ari isaha yawe, isaha yo kugira ngo amagufa ari imbere yanjye abone ubuzima. Kandi ubura amaso urebe ikibaya utarebye imbere ku birenge byawe. Shibura amaso urebe imbere. Amagufa ni menshi cyane yumagaye, ndetse nawe wahoze uri igufa ryumagaye, none wamenye ko igufa ryumagaye ryakongera kubaho. Uriho uyu munsi kubera Imana. Mwuka w'Imana ari muri wowe kugira ngo nawe uhanurire ayandi magufa. Uri heza harenza ha Ezekiel. Uko Ezekiel yarahamagawe asigwa amavuta, asigirwa ku umuhanuzi, wowe wavanywe mu magufa yumye. Uri umwe mu magufa Ezekiel yahanuriye, uri rimwe muri ryo.
ariko mu gihe cyawe mu gihe cyacu amagufa yarongeye arikusanya ikibaya cyarongeye kiruzura amagufa ntakiri ubwoko bwa Isirayeli amagufa yabaye isi yose amagufa yabaye imigabane y'isi yose ikibaya cyabaye kinini kigari kurushaho amagufa aruzuye kandi arumye cyane ariko jyewe nawe twavanywe mu magufa yumye twahoze turi imirambo twahoze turi amagufa twumvise ijwi ry'ubuhanuzi maze uwahanuye avuga ubuzima muri twebwe tubaho turahumeka tuba bazima isaha yacu niyi kugira ngo twubure amaso turebe Afurika yuzuye amagufa menshi nubwo habaye ivugabutumwa nubwo habaye ikanguro mu gihe gitandukanye ariko ikibaya cy'amagufa kiracyahari umurimo ni mugari uburayi ni amagufa yakongotse yarumye cyane aho dutuye mu gihugu cya Norvege ndagira ngo ubure amaso urebe mu mujyi utuyemo n'ibisenzegeri n'imirambo ni amagufa yumye cyane mbese mwana w'umuntu urabona iki mbese mukozi w'Imana urabona iki Ezekiyeli we uriho urabona iki mbese ayo magufa ubona yabaho yego yabaho mwami kubera ko nanjye nahoze ndi gufa ryumye nanjye nahoze naravuyeho imitsi n'inyama nanjye nahoze narumagaye none Yesu yanzanye mu bugingo anzana mu buzima mbaho ndiho kugira ngo mbwire aya magufa ari imbere yanjye ndayizereye iyo akoze ibi muri jyewe yabikora muri aya magufa ari imbere yawe ndagira ngo duhanure ndagira ngo utangire uhanurira amagufa uvuge ngo mu izina rya Yesu umujyi wacu wabaho mu izina rya Yesu ndagira ngo uhanure ndagira ngo ufungure umunwa wawe yabise kuri myute ariko mu nzu yawe akuri mu cyumba cyawe ndagira ngo wubure amaso urebe hanze nushaka literaroma ufungure idirisha ryawe urebe hanze n'ikibaya cyuzuye amagufa yumye ndagira ngo uhanure ngubwo ndiho n'amagufa mwe mwabaho turabwira amagufa yumye ko hakiriho ibyiringiro yakongera akabaho turabwira abari mu nzira ijya kurimbuka turababwira ko Yesu agiteze amaboko Yesu aracyagira ibambe Yesu aracyagira imbabazi nta mpamvu yo kurimbuka amahirwe yanyu aracyariho mu izina rya Yesu turabwira abarushe n'abaremerewe ngo nta mpamvu nimuze kuri Yesu arabaruhura turabwira ab'ibisenzegeri turabwira ngo muze Yesu agira neza turabwira impumyi ko yewe hari uguhumuka muri Yesu turabwira ababembe ko Yesu aracyakiza turabwira abiheje ko Yesu aracyatanga ubuzima aracyatanga ubugingo aracyatabara abarushe n'abaremerewe nta mpamvu yo gupfukira yemwe abari bagiye kwiyahura nimuze Yesu arabaruhura turababwira mwebwe mwari mu nzira mujya gukuramo inda turabwira mwebwe mwari mugiye kuhavuruta mujye gukuramo abana mutaremye turababwira ngo hari impamvu yo guhagarara muve muri iyo nzira mu izina rya Yesu Kristo yemwe abasinzi bakongokeye mu tubari banyoye mukumagara ibifu bikumishwa n'inzoga z'amarikeri n'izindi zitandukanye hari impamvu yo kugira ngo mukire hari ibyiringiro uyu munsi Yesu abambwe ku musaraba arabakunda nimuze arabatabara nimuze bikitwa none yemwe abarimbukaga mwihutaga cyane
satani abatwaza igitugu, haracyari ibyiringiro. Nimwumve ihembe ry'Imana, turasakuza cyane, turarangurura ihembe, tubabwira ngo Yesu Kristo aravuze ko nimuze kuri we, nimuze murye, nimuze munywe, nimuze mubone ubugingo, amazina yanyu azandikwa mu gitabo cy'ubugingo, namwe muzabaho kandi muzabeshaho benshi, namwe muzaba baraganwa b'ijuru, tuzabana mu bwami bw'Imana. Haleluya, shimwa Yesu, habwa icyubahiro. Haleluya, urakoze kutwumvise, ni mu izina rya Yesu dusenze kandi twizeye, amen, amen. Yesu abagirire neza bene data,